Rebe za filime z'ubwenge, Netflix present. Bimeze bite? Vancouver Media Production. Dutangiranye hakuno, bari gusubiramo ya mibare babahaye. Isikove mu cyumva. Hasta que llame. Dufite isaha imwe Caja fuerte. kugeza Oswald ahamagaye ngo afungure safe. Bibutse, Oswald yavuze ngo araza kuhagera saa 2, ubu ni saa 1 nyine tu, ni mu gitondo. Bari gufata ka breakfast ku mafaranga yashowemo n'abakire kugira ngo banabibe. Niko twumvise uriya mugore avuga, kubwira umuntu akagufasha no kuzamwiba. No es escepticismo, es sueño. Ntabwo turi kugaragara nk'aho tutizeye, ahubwo nuko tunaniwe, twakoze ijoro ryose. Sí, estoy escéptico. Ngenda ahangayitse. Pepe el Morsa tiene algo con Getafe. Pepe se wa Rirarosi ni ikihe kibazo afite? Tubwire. Segura que la clave que le ha pasado a Falcó. Ese Falcon ni iki kiri gutuma mwizera yuko yababwije ukuri? Inventar esos siete números solo. Ashobora kuba yababwiye imibare yose yishakiye kugira ngo yinjire mu ipantaro y'uyu mukobwa. Yo creo que no me mintió. Njyewe ntabwo namubonye mbeshya. Es creer lo que quieras, pero. Ubyizere Sí, tiene. ibyo ushaka, Eh. ariko ashobora kuba yakubeshya. Aldo simplemente que no vendía. Kuki tutabwira Oswald akagenda akagurisha iriya nuze? Y no estaríamos aquí sin dormir y acojonados, Ubu ngubu turaza gukomeza tugume hano ijoro ryose, ¿eh? dute umutwe. Ese tiene una clave que no sabemos si Turi gutekereza uriya musore waduhaye kode Caja fuerte. ishobora kuba isimbura nka ifungura nk'ahandi hantu, wenda nko muri gym locker. No abre la caja fuerte. Cambiaremos el paso. ¿Y qué le diremos a Osvaldo? Nibyanga dufite ubundi buryo. Ciro. Niki tuzabwira Oswald Dozilo? Rebe, bafite ubundi buryo, nibaza kubwira uriya mugabo kode bagashaka nikora. A las 8 de la mañana en mi casa. Tuzamubaza tuti: ni gute waje za, ubwo urabona waje za saa 2 Para hurgar en mi caja fuerte kugira ngo uze ufate safe yanjye y vender el caballo ugurishe de mi hija? indogobe y'umukobwa wanjye yakundaga? Yo pensé que me conocías, Osvaldo. Natekereza ukunze Oslo. ¿Y lo malo? Ariko nasanze utanze. Ya no sé si estoy tranquilo dejando en tus manos. Sinzi niba nanakwizera ko wakemura ibindi bibazo. Ve a la oficina y Tugubye muri ofisi yanjye, decirle al malnacido Orduña ubwire kiriya kinyendano ngo ni Orduno que se meta sus acciones en el ukibwire kigende gifate agatafari kacyo kikoza, niko tuzamubwira. Clean. Colgaremos. Tuhite tumukopa Oswald wacu. Nibyanga nuko tuzabigenza. Nadie me va a preguntar qué va a pasar si la clave. Ntabwo mujye kumbaza se icyo ¿Qué va ireba iriya kode ikora. a pasar si la clave es verdadera? Iriya kode nikora se nyine bizagenda bite? Que habremos logrado el triunfo más grande de nuestro plan. Tuzaba tugeze ku mupangu wa danger, tumaze kwemeza neza neza Oswald, tumaze kumwizera Con alguien cyangwa se n'abatwizeye tumutsindiye. que darle la clave de tu secreto. Icyizere cye Si Osvaldo abre esa azaba agishingiye kuko buriya mugabo amaze kumuhereza, cyangwa se iriya sisiteme yacu imaze kumuhereza kode. caja fuerte, Oswald niba nafungura safe, no va a dudar de nada de lo que le pida nuestro Guillermo. Será el momento de empezar con la fase 3 del plan. El desfalco más grande de la historia. Ikintu tuzaba dukoze ni ukunyereza amafaranga, nibwo bujura buzaba bunyereje amafaranga menshi cyane mu mateka. Con el más rico, Tuzatangira ku bakire kandi accionando el resto de clones. twifashishije Irán cayendo. biriya bintu byacu, tuzahita twimukira no ku bandi bakire bari hakuno. Dos. Umwe kuri umwe. 300, 400. Operasiyo yacu izaba iri mu mafaranga nibura nka miliyoni 600, 400 na 500. Una bagatela. Yose hamwe azaba arenze, rebe. Ponme otro parchecito de morfina, ¿eh? Antonio, wampaye izindi morphine ko numva nameze neza? Intensa. Ijoro ryose ryagenze nabi. Uriya arwaye za kanseri hano, hari uwo bakuba wamaze gutera indobo Mimi, Mimi. Has hecho lo que tenías que hacer. Ukoze ibintu wagombaga gukora, Mimi. Como una emancipación. Byumve neza nk'ibintu wakoze byo kwikiza. Yo he dejado a mi marido aquí. Nanjye umugabo wanjye naramusize, ariko musigaye numva nishimye cyane. Izera sibyo, Mimi? Twakabonye kano kagore kamaze nk'imyaka 20 gahishimangana uriya mugabo w'uyu mugore. We ntabwo wakundaga umugabo wawe. Dore ukuntu Mimi ari kureba. Necesito estar sola. Nkeneye kuba ndi jyenyine. Buriya bari abantu bose baza kuguhumuriza, hari igihe baba aribo baguteye ibibazo. Señor, la mamá. Mama, dufite kumuherekeza. Echarse en brazos de Guillermo de nuevo. Ibaze ashobora kuza kurangira agiye kureba gore nanone. Hay que saber respetar los duelos. Kubahe abantu umujinya afite, sibyo rata Antonio? Pero es comprensible Cyane, birumvikana. ese hombre. Ariko nyine bishobora kuza kurangira, Si me bishobora kuba byarangiye nyine asa naho yashize umugabo ariko akaba ababaye. lo permite, Birumvikana pe. lo de ser un cabrón le da carácter. Buriya kari agatafari, ubutafari bwako bwongeye bwinjira mu myitwarire yako. Minutos comenzará la clase de yoga. Twigarukira hakuno, umukobwa yaje atyo, bamukubise ikintu bita kumuhangayikira, akubitana n'abagengwa muri za yoga. Barimo ari benshi, barabishywe. Yo, bimeze bite? Mambo vipi? Rebe. Nunca valoraste lo que teníamos vos y yo cuando éramos amantes. Ntabwo wigeze ushimira ibyo twagize njye nawe ubwo twari abakunzi. Bakongera bakavuga ati ishuri rya yoga riratangira mu minota 5. Abari hariya hakurya bari gukina yoga. Y no vamos a volver a estar juntos. Ntabwo tuzongera gukundana. Akibuka amagambo yabwiwe nayo yabwiye umugabo we. Rebe. Uriya yataye umutwe ni mimi ya bimeze bite? Keneye filime uri i Musanze, mba nakwibukije cyane. Bamwita DJ Dex cyangwa se Gedo cyangwa se Gidio yo, baramuzi cyane. Narababwiye ngo bari imbere cyane ku mafilime, mu gihe wowe ugeze nko kuri 5, bo bari nko kuri 15. Mujye mujya kumureba. Bimeze bite yo? Rebe, keneye sonorisation y'ubwenge. Umugore yamanutse muri dome ho. Billionaires Bunker, El Refugio Atomico niyo filime dukomeje kureba. Byumva banyita Scove, ukwiye kunkunda. Twigarukire hakuno kuri guteranya akantu yakubiswe asi yavayo. Max. Max soje umukobwa twiganye bita Asiya. Lo que hizo mi padre fue culpa mía. Ibyo papa wanjye yakoze byari amafuti yanjye. Yo no Yaje mu cyumba cyanjye, ntabwo nari namubonye. Se quedó en shock cuando yo la voz. Arangije yumva ijwi rya Yo estaba viendo Ani. un vídeo de Nari él ndi kureba ya mavideo wampaye. y me lo quitó. Arangije ahita atwara telefone. Voy a decir lo que pienso. Ngiye kukubwiza ukuri De ti. ku kintu kijyanye n'umuryango wawe nawe. No habéis tenido el valor. Ntabwo mwigeze mugira courage yo kuva muri ako gahinda. Yo ni pasado. Ibyabaye byose ntacyo bivuze. Un accidente o un disparo en la cabeza. Byari accident birazwi, cyangwa se isasu mu mutwe. Lo único que tiene sentido. Buri kintu cyose kirumvikana. Dejarlo atrás. Nituma bibashyira hasi. Que no lastre tu vida. Flotar por encima de lo que pasó. Kugira ngo mukure mu byavuyemo icyo cyaba cyiza. Pero ni tú ni tu padre habéis podido. Ariko kugira ngo mubikore, we na papa we mwanze kuva ku bintu. Mufitiye impuhwe pe, nkubwije ukuri. Tan poderoso que parece. Agaragara nk'umunyantege Solo es un zihambaye cyane, pobre muñeco con ariko ni igipupe gihambaye kiziritse ku bintu bibiri gusa: y el de Mimi. wowe na Mimi. Las dos únicas personas que le quedan en el mundo. Abantu babiri bonyine afite basigaye. Y en cuanto a ti, Asia, Nawe Asiya kandi, avayo. yo también te desprecio. Nawe narakuzinutswe. Siempre has sido una infeliz Iteka ryose wahoze ururara que no soportaba nuestra alegría. udashaka kwemera uko ubuzima bugenda. Tu hermana y yo irradiábamos tanta luz. Sister wawe njye nawe twabaga turi kwicarana urumuri, La felicidad no tubayeho neza, mu gihe wese wabaga uri kuyifata nkaho wagira ngo ibyo ntabwo bibaho. este nuestro amor de superficial. Wirukanye urukundo. Porque no lo tenías. Urukundo rurwirukana nkaho wagira ngo ntabwo rubaho. Y te convenciste de que lo mejor del mundo era nuestro. Wiyemeza ko biriya bitabo uri gusoma aricyo kintu gifite icyo kivuze, byamagana urukundo. Ni idea de cómo disfrutar de la vida. Kubera ko nta gitekerezo wari ufite cyo kuba wamenya ubuzima icyo ari cyo. Por eso me dices que te doy asco. Iyo niyo mpamvu Vomitas y te mareas cuando nakubwiye yuko nanjye nakwanze. me ves. Sorry, wambwiye ko unyanga, ndetse unambwira yuko ngiyo umbonye uba wenda kuruka ngo ngutera iseseme. Porque soy la mayor historia de amor que has conocido. Kuko twagiraga story nziza cyane wowe utigeze umenya. Y eso te recuerda toda tu mediocridad. Bituma ukajya ubigereranya n'ubuzima bwawe, ukabitekerezaho ukumva waragoswe. Nunca has sabido vivir. Ntabwo wigeze umenya uko babaho. Y ahora tampoco sabes sobrevivir. None dore nta nubwo uzi ukuntu warokoka. Basi turi aho ngaho uvuga ngo urukundo ngo ni ibintu biraho bya fake. Sore noneho yaramubabaje by'akataraboneka. Rukuru baribwiye ngo nta rukundo ugira, kumbe yise avayo. Data we tangira kwibuka umusore avayo, mana we, akibuka ukuntu yamukatiye. Bimeze bite? DJ Rick ihuye abagufitiye udufilime twiza twagufasha kuva mu kahinda. Rebe. Max tenía razón. Max koko yavugishaga ukuri. Yo, desde siempre. Ati nk'uko mbyibuka ibyo ari byose nakoze, Radiación de nahoze ngerageza gucika ibyishimo bya mukuru wanjye. Rebe, ntashaka kubyumva, ukabona umusore. Puesto tanto empeño en creer. Iyo niyo mpamvu narambiwe cyane kwiyumvisha yuko urukundo rubaho, nkomeza no kugerageza kureba ko. Yakwiyumvisa ko urukundo rutabaho. Umukobwa ari kubona hose, ari kubona umusore. En el que unía todos los fotogramas de mi Scène zose zatangiye kuza mu maso yanjye, mpita mbyumva neza cyane. Que Ari amagambo atandatu daban sentido a la película. Natangiye kumva neza ko afite ikintu asobanuye. Enamorada de Max Ndi mu rukundo na Max desde siempre. kandi iteka ryose nahoze mukunda. Que se estaba extinguiendo el mundo. Ati ubu ngubu noneho nangiye kumukunda mu gihe isi iri kurangira. Nunca jamás. Iyo nza kuba ntarabimenye. Esta de mi película. Kubera ko umusitari wa filime yanjye Deseaba con amaze kumbwira ko amaze kunyanga. Rebe, ahubwo ahita avayo. Bimeze bite? Twigarukire ku kamodoka gahanaguye neza k'abanyacyubahiro cyinshi n'agakweto. Aruturu, bamwitaga Aruturu muri za Buenos días, don Umunsi bamwise Oswald. Waramutse neza, waramutse Oscar. Pero está de vacaciones. Lo sé. Mr Falcon. Lo sé. Ari muri vacances, ndabizi. Vengo a buscar unos documentos. Hari akantu ushaka kutudokima hariya. Gracias. Vayo umukozi. Willy, disculpa que me he retrasado un poco. Wirinde gukererwa. Waldo, joder. Waldo. Me voy a comer. Vale, vale. Genda kujya kuri lunch. Uretse gato, reba hano bari kureba ho, ari kuvugana na AI atabizi. Venga. Dame los ocho. Mpereza iyo mibare 8, imibare 8. Solo tenemos siete. Roxanne, cobertura. Dufite 7. Roxanne, kuro signal, rebe. No. Hola, hola. No me jodas otra vez con la puta cobertura. ¿Me escuchas? Willy. Willy. Damos los siete números que no son, ya no habrá marcha atrás. ¿Por qué sabe que son ocho números? Igual su caja fuerte tiene ocho Kubera ko iminota imibare 8 números. ashobora kuba ari 7 wenda atari 8. Roxanne, Roxanne, los siete números. Muhereza iyo mibare 7. Sí, Uri kunyumva neza cyane? Ndakumva. Mugabo yaramubajije ngo ni imibare 8 kandi bo bafite 7. Tres, 3, uno, 1, uno, 1, cero, 0, dos, 2. Iriya ni AI iri kubimubwira. 0, cero. 0. Un momento. Uretse gato, bashyiramo kode ho. 31 del 10 del 31 z'ukwezi kwa 10. La niña. Umukobwa wawe mutoya, urebe filime witonze. Claro. Kandi koko. No olvidar la fecha en que nació. Gute nakibagirwa umunsi mukuru w'amavuko w'umwana nabyaye muri batisimu? Rebe, bategereje kureba, harabura umubare umwe. Umugabo ari kureba hakuno, AI niyo iri kubikora. Bagenda bahinduranwa akantu ku kandi, niba ari uguseka bakandaho. Akubitaho 3, umwana yavutse 23. Kode ifungura safe ho. Vamos de abrir una caja fuerte con un Dufunguye safe dukoresheje visual crane. Esto merece unos aplausos. Turabikoze, nicyo kintu cya mbere gihambaye. Rebe, bahita bakina. Más, quiero una voz. Nkeneye amashyi yose yose nka ya yindi bajya bakina muri Champions League. Iwana abarara baribye, bibye kode y'umukire. Muri make bahise bizera kiriya kintu cyabo. Rebe. ¿Es a cero? Zero seka zero, abangamirwa n'abantu benshi. Hay que celebrar los éxitos. Ishimira akazi dukoze. Hermano. Kuko ntabwo bijya bikunda gukora. Vamos a ir a lo verdadero. Mfite gukora ahubwo ikintu cy'ingenzi ni zero ho. Twigarukire hakuno, bafunguye safe, bari gushuka kino kigabo kizi ngo kiri kuvugana na bosi wacyo. Bimeze bite? Mambo vipi? Abasikama babaye benshi, mujye mwitonda, urumva? Ya lo tengo. Ndagafite. Waldo, después de firmar, Yumva neza. quiero que vaya directo Irukanke ugende usinyane na Alduno, nyuma yaho al aeropuerto uhita ujya ku kibuga cy'indege y compres una ufate indege muri Bangkok. empresa en 72 horas. Ndetse nkeneye kuza kuhagera mu masaha 72 ukagura kampani. Corneo. Nabonye unicorn. Después te paso la documentación. Ndaza kukohereza document nyuma. ¿Sabéis lo que es un unicornio? Unicorn uzi icyo ari cyo? Un cuerno dorado. Unicorn O lo que quieras, a que Cindy ni ikintu kiri aho ngaho cy'igipupe, ndakeka. Pequeña. Cindy yari agafite akiri umwana. Sí, tengo Chan. colgando en la mochila. Ku mashini y'igikapu cyanjye hari agapupe kitwa unicorn. Pues además del juguetito de Cindy, Nyuma y'ibyo uwo mukobwa Cindy ngo yari afite. ¿qué es un unicornio? Ubundi unicorn ni iki? Difícil. Ni ikintu kigoye kukibona. Sasa barakwereka, witondere filime. Difícil. Abarara bahise bata icyo gihe bari barapanze akantu. Bazashaka nyine bakita izina, bagahita bakabwira uriya mugabo. No, prácticamente imposible. Ikintu kigoye kuba umuntu yabona. De una compañía joven Wenda kampani ikiri ntoya, cuyo valor se estima ya en ariko ifite nk'amafaranga za miliyari, cuyo capital aún está en ndetse ikontororwa n'umuntu umwe, varios. Y cuya proyección es la de multiplicar varias agaciro kayo kazaba kagaragara veces su valor. yuko kagenda kiyongera mu myaka 5 iri imbere. Y escondido en un mundo de lobos Kazaba kameze nk'aho wagira ngo ni akabebe kari hagati ya za wolves cyangwa se ibirura, que hay que comprar en el menor tiempo gakeneye gukurwa mu nzira bari kugurisha ikintu cy'agaciro, posible. ku buryo bizahita bifata uriya mugabo agahita ajya kukagura byihuse cyane, Antes de que crezca o de que otro lo encuentre. mbere y'uko sasa buri muntu azaba abasha kubona ako kantu nyine tu bazaba bari kugurisha. Nosotros vamos a crear unicornios. Muri make, twebwe tugiye kuzakiriyetinga iyo bita unicorn. Nitumara gutsindira umutima w'uriya mugabo, tuzahita tumwohereza kugura unicorn. Startups tecnológicas emergentes cuyo precio sea Bizatangira bifite igiciro kitanejeje umukiriya wacu, para nosotros. ariko twebwe turi kunguka cyane. A millones de euros. Miliyoni 850 z'amayero bazahita bayagurisha, bazahita bamugurisha ikintu cya fake. Que no sigan el rastro del dinero. Gute tubizi ko tuzahagarika gukurikirwa kw'amafaranga yacu? Lo trocearemos. Sí, en el Tuzayatandukanya. mismo instante que entre el dinero. Amafaranga azatandukanywa, Gracias por cantidad. arangizwe ashyirwe Menores. mu mafaranga make cyane agenda yoherezwa hirya no hino La empresa radicada. mu makampani agenda anyereza imisoro. A su vez volverán a ser transferidas varias Nitumara kuyohereza muri utwo duce twose, veces en trozos más pequeños. tuzahita tuyahuriza hamwe nanone, twongere tuyohereze mu gihugu Opacos. kimwe kitajya cyita ku bintu bijyanye na za finance, Y tendremos aho tuzafata ubutunzi bwacu unas fortunas tugende tubukorekitinga mu mafaranga asanzwe. Una fortuna con 800. Barumirwa. Ho! Barabiteguye, banabinyweramo. Manager wa Falcon bamaze kumwemeza. Twigarukire hakuno ku musore wacu. Manager wa Falcon bamutayemo. Ho! Falcon ari aho ngazi ngo afite ngo amafaranga, nako ngo kampani ze zarahombye. Azagera hariya hejuru asanga ari umukene, asigaranye amafaranga yo kugura isuka. Rebe, umusore yaje hakuno ino, arangije ahita ashyiramo akantu hakuno, agakasi. Amaze iminsi ari kwibaza ahantu amajwi bakurura ava. Rebe, arangije aza kureba ngo Roxane bite, Roxa? Roxanne, Roxane. ¿Me estás observando? Uri kundeba se? Habilidades aún no incluyen, Ubwo bushobozi ntabwo mufite, pero puedo oírte. ariko ubu nakumva. Puedo ayudar. Ufashe iki ahubwo? Ni Roxane. Ntibyatinze, arangije yaje hakuno, igikasi. Akeneye gukuraho kino kintu babako babambika. Buriya uzatinya abantu bakiri bato. Sasa papa avayo yiriwe yanezerewe. Rebe bite, icyo atazi inshuti ye niyo imuca inyuma. Mañana. ¿Qué vienes? Mu gitondo saa 4 y'ubugoro. Wavuye ryari se muri party? Pinta de haberlo dado todo en la pista. Ushobora kuba mwahatwitse kuri floor hariya yo kunywa. Aribuka mwacuranze Michael Jackson. No me vaciles. Bastante tengo yo ya con el dolor de. Kumva ntameze neza mu mutwe. ¿Y None se qué habéis hecho hasta las 10 en la coctelería? Iki mwakoraga kugeza za izi saha? Mwakoraga ibiki izi saha saa 4? Rebe. Conversar. Twaganiraga. Kumbe dore ibiganiro papa. Ho! Nos liamos. Okay, twaryamanye. A las 8 de la mañana han venido lo de la limpieza. Kugeza mu gitondo saa 2 abantu bakora amasuku baje. Roxanne, luces. Roxana, cana amatara! ¡Fuera, largo! Ukanga wakapfa we. Bano barara. Si en eso. Umutwe wanjye ndumva ntazi ukuntu umeze, ni kubitekerezaho nkumva birancanze. Vas a pensar que soy un depravado, ¿no? Uri gutekereza ko urwaye se? En el chuchiplay con. Kuba ndi kumwe n'umugore Madre mía. igitondo cyose, Mana ya. Quitarse la vida. Cuando yo debía estar Ejo bundi yashakaga kwiyica. dándole cariño, None nagombaga kuba ndi kumwitaho, atención. namugiriye impuhwe, none twaryamye yarashakaga kwiyahura. Se nos va de las manos. Rimwe rimwe kwita ku bantu hari igihe bijya birenga contrôle. No era el lugar, ni el momento, ni nada. No le digas nada a tu madre. Ntuzabibwire mama wawe. Max, uzamfashe pe. Sé que tuvo un. Shyiramo akantu kica za hangover. Pero bueno, eso. Ndabizi yacaga inyuma n'umuntu wamukoreshaga za yoga, ariko nta kibazo, twabirenga. Papá, creo que deberías empezar. Papa, ndatekereza ufite kwibagirwa mama wanjye. ¿Cómo me voy a olvidar de tu madre? Ati nakibagirwa mama wawe, mwana muto? Es una historia de amor que yo no querría. Kubera ko Ntabwo mwigeze mugirana urukundo habe na mbere. Os he visto desde niño. Hemos ido de vacaciones. Mwabaga mwagiye muri vakansi, twe natwe twari turiyo. Hemos cogido yates, hemos celebrado. Twagiye muri za vakansi nyinshi cyane za summer, dusangiye ibiryo byinshi. Y uno de los dos siempre se iba a los postres. O le dolía la cabeza. Ariko rimwe na rimwe yanahagurukaga na za dessert stage. Riendo. Sinigeze mbabona muri kuganira cyangwa se museka za nijoro, sibyo? Era pequeño, pensaba que eso era lo normal. Wenda natekerezaga ko bisanzwe nyiri umwana. Rían así. Hasta que me enamoré y descubrí que no. Kugeza umunsi nanjye nagiye mu rukundo, nkabona ko mwibeshyaga, mwebwe mudakundana. Rebe hano bose bari kubiba ya bimeze biti. Visto bailar con mamá como bailabas ayer. Ntiwigeze ubyinana na mama nk'uko wabyinanye na Eren uriya mugore. Tu madre me quería a su manera. Mama wawe yankundaga mu buryo bwe. Y esta mujer, Elena, Harimo uriya mugore bita Elena. tiene otra forma de ver la vida. We yifitiye uburyo butandukanye bw'uburyo agaragaramo. Nada. Bisa n'aho ari ubunyamaswa, ntiwamenya ibye. Por eso me fui. Iyo niyo mpamvu rero nasigaye nkagenda, sorry. Justo que pudieras tener un recuerdo. Kubera ko nari nkeneye ko ukwiriye kuba wafata ziriya nzibutso mwagiranye, niyo mpamvu navuye hariya nkagenda. Te has vuelto a pelear. Umwana yahaye umwanya papa. No. Ntabwo narwanye. Será de la vez anterior. Papa bamukubise indobo none aracyategereje. Wategereje, twabonye inkundo afite hakuno. Ubundi ino miryango niyo miryango ya mbere iri kunshimisha hakuno. Bibutse rutameze neza. Sasa hano hari uri kwiga ko kuri mombe bebishe ibandi rikuru. Rebe bamwise Minerva. Bimeze biti? Filime wayikunze ugashaka kwamamaza cyangwa se wanayikunze, duhamagare kuri 0, andika nako 82543. Byatinze, umusore avayo hakuno. Rebe. Encontré el pinganillo que perdí. Ejo hashize La pelea. nabonye akantu katakaye ubwo twarwanaga ko mu matwi kayako. El otro. Ni aka kabiri. Porque llevaba dos. Yari yambaye tubiri. Y como bien sabes, me lo puse. Y que no adivinas que escuché. Sorpréndeme. Ndabizi neza ko mwaranyumvishe muhita muza kundeba. Conversación que estaba teniendo mi padre en Ndangije numva ikiganiro papa yari ari kugirana la coctelería. nabo bari bari kumwana muri cocktail bar. Y resulta que ha tenido una noche de sexo. Ndetse ndabizi neza ko yanaryamanye n'abantu ijoro ryashize. Tú la estabas escuchando. Byose mwabyumvirizaga. Rebe. Supongo que los micros están aquí. Nahise nkeka yuko kamera na kusori udukurura amajwi turimo hakuno mu bintu mwatwambitse. Lo que significa que todos estamos siendo. Ibyo bisobanuye yuko muri kutuneka. Padre estaba en una zona restringida infringiendo las Papa ariko yari ahantu hatemewe n'amategeko, urabizi. ¿Por qué me da la impresión de que dentro de la bola Kubera iki rero wafata naranja que hay en las ahantu hose ukahuzuza za kamera, hay una cámara? haba hari kamera zihishe muri hari ahantu hose mwaduhaye kuba. Mira, Max. Reba Max. Han sensibilizado con el Kuva ushishikajwe no kumva ibijyanye na seguridad del búnker, te voy a contar uburyo dukontorora hano hantu n'umutekano, reka ngusobanure ukuntu hadizayininze. una vez la frase Wigeze wumva ijambo rivuga hombre es un lobo para el hombre. ngo buriya umugabo aba ari mubi cyane ku wundi mugabo? Rebe. Hobbes. Filósofo bastante pesimista. Ibyo ni ibintu by'abafilozofa, filozofi biri aho ngaho. Según se mire, porque si dentro de un tiempo las noticias ahí fuera no son buenas, Amakuru ari hariya hejuru aramutse abaye mabi, la idea de pasar en este agujero mucho wenda bikamara nk'igihe tukaza kuba twaguma hano mu buryo tutabasha kwihanganira, a alguien se le encenderá umuriro ukazavaho. Pensará que si 200 personas pueden sobrevivir Mu gihe noneho abantu bose baba bari aha ngaha bamenye yuko aquí durante abantu 200 bari hano bashobora kuzabaho imyaka 10, 100 personas podrían sobrevivir ndetse noneho bahita batangira gutekereza yuko abantu 100 bazabaho imyaka 200, sorry, imyaka 20, sorry. 20. Muri make abantu bagabanutsemo 1/2, nanone imyaka bari kuzabaho bangana na 200 bahita bayikuba kabiri nyine tu. Y como tenemos aquí abajo a los depredadores más Tekereza planeta. iyi si yaba yuzuyemo abantu bari guhingana ukuntu byabyiyongereye. Los más fuertes terminarán con los más débiles por algo tan épico como Abantu badasanzwe bakomeye bashobora gutangira kwica abantu boroheje kugira ngo babashe kuba bazaba igihe kinini cyane. Mi padre matando por conseguir comida. Papa wanjye ariko ntabwo mubona nk'umuntu wakicana kubera ibiryo. Padres de los primeros que meteríamos en. Papa wawe humura ntacyo yaba, kuko no wa mbere ahubwo byarangira bari kumwica. Ntacyo, ntabwo yakica abantu, bamwica akabanza mu isanduku mbere. ¿Qué me dices de Guillermo? Ahubwo se Guillermo, tekereza kuri Guillermo. Lo ves pasando la acción. Ndatekereza yakora iki Guillermo? Mira, Max, Reba Max, yo me he comprometido a salvaros la vida. Ndimo gutabara ubuzima bw'abantu. Soy como un animal de presa. Meze nk'aho wagira ngo ndi umuhigi hakuno. Todo esto Hano hantu hose es mi cueva. ni ahantu hanjye. Y en 10 años os voy a sacar a Mu myaka 10 aquí, buri muntu wese nzamusohora hanze sin una sola baja. nta kajoriti barimo. Porque forma parte del plan que me. Mwana atera ikirenge hakuno. Helicóptero en blindado. Wenda ashobora kuzaza helicopter, imodoka ngo zije kudutabara, ariko ntabwo tubyizeye. En el planeta en el que volver a empezar. Iteka hazahora hariho isi Y si para llevarte y'ahantu twatura. un mundo mejor dentro de 10 Ngomba kubatwara años. mu isi neza mumeze neza. Mu gihe rero bimeze gutyo, ngomba kubagumisha amaso. Tu familia me ha contratado. Umuryango wawe nyuma wampaye akazi Protegerte kugira ngo urinde. hasta de tu puta madre. Birashoboka ko nshobora no kuzakurinda mama wawe. ¿Te han quedado claras mis razones? Ibyo nkubwiye birakunyuze se? Umusore ahita aca takura igikompiyuta bishaka. Huh. Fata agatabo kamwe mu byo yari ari kwitegereza hakuno, aragatwara. Perdón. Ah, bye musore, sore aca musore. Necesito que me acompañe. Mr Falcon, ukeneye kuza tukajyana. ¿Qué pasa? ¿A dónde vamos? Tujyana he? No puedo revelarle nada. Ntabwo nakubwira ikintu, nyakubahwa Falcon. Pasó algo, tengo que preocuparme. Bwira, habaye iki? Nkwiye guhangayika? Diría que no. Ntabwo mbizi. Ubwo rero yagiye amanutse apfa iyo ngiyo. O sea que soy tu puñetero perrito faldero. Bwira ntwara agakabwa nambaye gutya gutyo gusa, warangiza ukantwara gutyo byoroshye. Nada, señor Falcón. Falcon, ntabwo mbizi. Es que me han We nabwiwe ko conmigo inmediatamente. ugomba kuza ku kanya nyine tu. Estuviera. ¿Quién te dijo? Ni nabikubwiye. Baza hakuno. Por aquí. Ca yo. Qué apropiado. En bata. Siéntate, por favor. Kumbe mombebe namuhamagaje. Oh, me he dado cuenta de que no iba a poder relajarme si no hablaba antes. Nashakaga massage, ariko numvise ko byaba byiza tubanje tukavugana. ¿Cómo estás? Umugore wawe yagusize, umeze ute? Bien cabronado. Ndumva natakaje umutwe nagoswe. Herido en tu orgullo. Icyubahiro cyawe. Contaba con eso. Niko nabitekereza. ¿Y emocionalmente? Hanyuma se amarangamutima yawe yo? Ushobora kuba watakaje icyubahiro, ariko se amarangamutima? Emocionalmente estoy muy bien. Sha, ameze neza ku bijyanye n'amarangamutima pe. Mejor de lo que me hubiera imaginado. Kurusha uko nabitekereza. ¿Por qué? Uzi impamvu? Porque, como te he oído decir tantas veces, Ni ukubera yuko nakumva inshuro nyinshi igual ella también es una uvuga ko uriya mugore nawe ashobora kuba ari ewe WND WND WND. Ubwo bishatse kuvuga nyine ngo Fuiste tú quien me habló de ese tipo de mujeres y no una vez, wambwiye ibijyanye n'abari abagore miles de inshuro nyinshi cyane pe. veces. Ntabwo byari rimwe. Quien las catalogó, quien las Uburyo wajyaga ubita ukabahimba amazina. De los días contados. Ngo women of number days, cyangwa se abagore Exacto. b'iminsi ibaze. Ubwo niwe bita ngo ni ba WND. Según tus propias palabras, Nk'uko wabivuze rero, hombre vivido es capaz de intuir naje kumenya yuko umuntu w'umugabo Acaba de empezar. ashobora kumenya wenda urukundo igihe ruzarangirira, para adelante. ariko nyine abagabo bajya mbere. Incluso puede casarse y tener hijos. Ashobora no gushakana n'umuntu bakongera bakagirana n'abana. Tratarla como si la Ndetse fuera akanamwitaho a querer el resto de su vida. akanamwitaho nk'aho wagira ngo ubuzima bwe bwose nibwo bazamarana, kandi abizi neza ko abo bagore azabanga bafite igihe. Y dime una cosa. Bwira ikintu. ¿Cómo se detecta a una MDC? Ko tumenya umugore uri WND, cyangwa se ubwo niba abagore nyine bakundwa ariko igihe kizarangira? Necesito Iminsi ibaze. oír tu voz experta. Nkeneye ibitekerezo byawe bihambaye. Rafa es tu hombre de los días contados. ¿Algo sabes? Rafa se buriya we si yari umugabo nanone y'iminsi ibaze? No. Estamos hablando de. Aha twari turi kuvuga ku isi yawe, Willy. Ilústrame. Bwira we, mpumura. Las MDC son fáciles de Aba bagore rero biba byoroshye kubabona, abagore b'iminsi ibaze, No son conversadores muy estimulantes. kubera ko ntabwo ari abantu bazi kuganira cyane. Lo tienen, no se entiende. Barahangayika cyane. Se ríen a de tiempo de cualquier Baseka buri kantu kose kabonetse batabishaka. acción por lo innecesario. Ndetse Y es tan obvia su falta de sentido común, senses zabo ziba zigaragara, uburyo babura ibintu mu buryo bwabo. su falta de personalidad. N'ubu ntabwo baba bafite. Pero ojo, Ariko nkwibutse, Por cómo te cruzas con una, Iyo ubegereye abagore, te vuelven loco. baragutwara bakakugira umusazi. Bazi gukora ibintu bitarangira. Y llegas tan rápido. Ndetse barihuta. Hay que vivirlos. Ariko nyine uba ufite kugira ngo bamenye neza. Y respetar la fecha de caducidad. Ukamenya n'igihe bizarangirira. Después te separas y volvés. Mugatandukana, hanyuma mukongera mugatangira ibindi buzima. Nuriya mugore bakundanaga ngo niko yamubonaga, ngambwira akantu rebe. Y esto a Mimi. Gute wakunze Mimi? Te acaba de dejar y Niba yaragusize, estás herido en tu orgullo, pero wenda icyubahiro cyawe kikaza kuba cyamanyaguritse, yagusize, intacto emocionalmente. ariko ukaba ukomeye mu buryo bw'amarangamutima, wamukunda gute? MS. Nawe yari WND. Lo supe desde el principio. Nari mbizi guhera ku itangiro ko ari umugore nzakunda ariko nkazamwanga. Lo supe cuando nos casamos. Twarakundanye, turashakana. Y lo sé ahora que se cumplió la profecía. Ndetse nari mbizi neza ko ubuhanuzi bwanjye buzaba bwa nyabwo. Kumbe uwo bari kuvuga amerewe nabi ni Mimi, yakundanye n'umugabo wanze wacaga inyuma umugore we. Agira n'icyizere, rebe umugore ameze nabi. Roxanne yaje kureba. Roxanne ari hasi hakuno muri dorm, muri ahantu haba hatekanye hakuno. Mu gihe umugabo we ari hejuru ari kumuca inyuma, umugore ava yakuramo imyenda yose. Rebe ho DJ Rick Huye. A Mimi con todas mis fuerzas. Nagerageje uko nshoboye kose ngo nkunde A su Mimi. belleza melancólica. Ndagenda mfatwa n'uburyo kiyoroshye. Es una pobre mujer desesperada buscando. Yari yoroshye, yari umugore umeze ukuntu ashaka ko mwemerera. Todo esto que me cuentas no te Ibyo bintu byose uri kumbwira lleva a ninguna conclusión. ntabwo biri buze kukuganisha ku mwanzuro. ¿Cómo cuál? Uwuhe mwanzuro? Soy la única mujer. Kubera ko ari njyewe mugore wenyine Tiene los días mu buzima bwawe utigeze ufata nk'aho ari njyewe mugore nyine ufite iminsi ibaze iteka ryose wahoze uhari. Desde que follamos por primera vez con 17 años Kuva njye nawe twaryamana en el colegio alemán. ku myaka yacu 17 mu Budage. De ser mi novia. Tenías demasiadas. Ntabwo nashaka kuba girlfriend wanjye kuko wari ufite benshi. Sasa mama w'uyu muke, sorry, mama w'uyu mugore wa mukecuru twabonye yajyaga ahora asenga Imana ngo uno mukobwa atazigera akundana n'uyu mugabo. Kumbe bakundanye kera, ni nawe muntu wa mbere baryamanye, kuko uno mugabo twigeze kumva avuga ngo yaryamanye n'umuntu bwa mbere afite imyaka 17. Hablado más conmigo que con el resto de mujeres que has conocido juntas. Wajyaga uvuga abandi bagore benshi. De estar lejos de mí. Ariko nanone ntabwo wagaragara nk'umuntu ushaka kunsiga. ¿Recuerdas? Uribuka Vamos a comprar el regalo ubwo twajyaga kugura impano za Marita kuri birthday yiwe, que no umugore wawe, te gustaba ni ukitwara nk'aho utazikunze kugira ngo tubashe kuba turi kumwe umwanya munini. Rebe. Ya, que se Bahoze bakundana kuva na kera. puso a llover. Buriya munsi nibwo byatangiye kumva ntazi tu. Vimos empapados en el cine. Tujya kureba twanyagiwe, tujya kureba za filime. Unas seguidas vimos. Tureba filime ebyiri hariya. Debíamos estar separados. Kubera ko tutashakaga gutandukana. Vimos todo. Ibyo bicaye mu by'akatsindwa n'Uhoraho. Y Rafa y Marta se iban a la Tujya muri za vakansi turi kumwe, Rafa na Marita bakajya ku buriri bonyine. juntos, hablando. Twabasize iwabo nyine tu, mu gihe njye nawe twabaga turi kubaca inyuma. Rebe, ibyo ntabwo uzabyibagirwa wapi. No lo olvidé ni un solo día. N'umunsi n'umwe ntabwo nabyibagirwa. Ask me why, Yewe. 'cause I don't Kampani yubaka bayita The Green Engineering Company Limited. Muri make yo nkubwiye ngo barubaka, ni uko aribo bantu ba mbere bakora ibya mbere, bya bindi mwita kugutegurira ibibanza. Iyo bamaze kugutegurira ibibanza, ikintu cya kabiri bakora cya nyuma, urumva nibo batangira bakanasoza bakwesitarira inzu igasa neza cyane, amatara bimeze bite. Uyu bari kumuca inyuma nako yateye indobo umuntu. Umugore yajana gutyo ameze nabi. Excuses Umugabo ari mu mico mibi. me away from my Ari kumwe n'undi mugore nawe waje mu mico mibi, ngo bahoze banakundana kuva na kera. Rebe. Find it. Yo. I Ntegereje ko ngo umugore azaza. Umwana ari kwinywera ku icupa, kano nako kavayo. Takes me away from my home. Rebe bimeze bite? Billionaires Bank, baza kwirebera akantu kari buze kuba leta nimara kuvumbura ko abakire babuze. Ho! Ibaze nawe, rebe. Because every mistake I make. ¿Se puede? Un segundo. Uretse gato, mu gitondo. ¿Sabes una cosa? Urabizi? En algún momento de mi vida verte pelear a puñetazos Akantu kamwe mu buzima bwanjye me habría puesto un poco cachonda. Kubona urwana hariya byaranshimisha. El problema es que era mi hijo. Ikibazo ni uko ari kurwana umwana wanjye. Así que ahora vas a ir y le vas a pedir perdón. Ndabizi, kandi ugiye kumusaba imbabazi, usaba imbabazi. Ingrid, Ingrid, pasa, por favor. Vayo. Ingrid ni wa mukobwa. Te estaba esperando. Nari nkutegereje. Kugera hano asanga wa mugabo bari bamutumyeho bamaze kumukoresha akazi kose. Vaya día anoche, Ingrid. Disculpe. Ryari ijoro ridasanzwe. He enterado bien, pero al parecer te Sinzi niba nabyumvishe neza, ariko ngo wagiye ngo muri ofisi ya Minerva Minerva, ¿no? ngo mujya kunywa ngo nk'utwana dutoya tw'udutini. No sé si lo sabes, pero la mujer del extintor Ariko uriya mugore uramuzi wari ufite ikintu kizimya umuriro ra? Ni inshuti yanjye. Muy buena gente. Ni umwana mwiza, ni inzirakarengane. Gente. Wa mugore waje afite ikintu yenda kubamerera nabi yabasanganye. Yo no lo soy. Ubwo ari kuvuga mimi, ariko njye ntabwo ndi mwiza. Eres fisonomista, ¿no, Ingrid? Numvise ko ngo uri umuntu ngo ushobora kureba abantu mu maso ukamenya ukuri. Sí, señora. Yego mama. Bueno, pues mírame bien a la cara. Rero nyitaho ku isura yanjye La verdad de todo lo que te voy a kugira ngo umenye neza ko uri kukubwiza ukuri. Como vuelvas a acercarte a Guillermo, la que coge el extintor Uzongera kujya hafi ya Gurerimo, soy yo. Yewe, kiriya kintu ntabwo nzagifata gutyo ngo ngipfushe ubusa kizimye umuriro, nzakigukubita ku mutwe. Y le dices a la policía. Hanyuma wirukanka ubwire polisi hano muri banka baze bamfate, sibyo? Ubwo aje kumukorera ngo za massage. Muy amigos, ¿sabes? Twese turi inshuti nziza, umuryango munini. Nos gusta nada. Ntabwo tuba dushaka abantu bo hanze ngo baza bakutwinjiramo. Apriétame fuerte los. Komeza ukore aho ngaho inyuma yanjye. Tengo fuerza con las. Kuko iyo nakoze cyane birandya kabisa ku maguru. Cyakoze iyi filimi izatuma abantu bagira amafuti pe. Baniyegereje Bibiliya niyo mpamvu mutajya mwumva mvuga amagambo mabi. A la cúpula. Ninde uri kureba movie hariya muri Dome? Boat Willie. Iriya movie bayita Steamboat Willie. Película de Mickey Mouse. Yateguwe ku bufatanye na Willy Neteca. Mike. Munger. Nayo yongeye mu zindi zarebwa pe ku bana. Metiste una película en blanco y negro para los niños. Harimo ibintu by'imikara n'imyeru ku bana. Si hay una mujer ahí tirada, joder. Uriya mugore uryamye hasi, rebe. Falcón. Uriya ni Mimi Falcon ho. Ven conmigo. Yakovayo tugende. Yakobo bigeze kumukubita igipfunsi yarakize, bahita baza kureba. Es una emergencia médica. Dufite ikibazo gihambaye cyane, ni Mimi. Bibi baza kureba uyu nguyu baramubyutse, kumbe bibutse niwe wenyine ushobora kuba yakora ibintu bijyanye n'ubuvuzi kurusha abandi hano. Ikihe kibazo? Ntabwo mbizi. Me duele todo. Buri kintu cyose kiri kundya. No puedo hablar bien. Mfite ikibazo cyo kuvuga. No coordino las piernas. Amaguru yanjye ntabwo ari gukora neza n'amaso yanjye. Tuza. Voy a por un fonendo. Kanjye kureba. Tranquila, Mimi, que seguro que está. Ntugire ikibazo Mimi, uraza kumera neza. Nicyo kibazo? Loca. Uwo musazi. Estuviéramos en urgencias de un hospital con Hano ntabwo, nubwo turi ku bitaro, Las máquinas. nta n'ibikoresho dufite. Tardaríamos horas, Nubwo twaba turiyo kandi byatwara n'amasaha byose días. cyangwa se iminsi. Tengo los conocimientos. Ntabwo mbizi Minerva. Roxana los tiene. Roxane warabizi. Gestó en ella todos los manuales Julia Blandini médicos dicen. yari yarashyizeho uburyo bwose bw'uko umuntu yavura undi n'amakuru yose arimo. Genda, icyo uri buze gukora ni ukuyafata ukamenya neza ukuntu ibintu bimeze. Gusa ukoreshe Roxane, ashobora kugufasha. Uyu nguyu ari kumureba, ari kumwitegereza. Roxanne, Kwa Roxane. toma nota. Umva neza. Tenemos a una paciente de 31 años, Dufite umugore w'imyaka 31 mujer, ndetse ararwaye. está movimientos atáxicos. Afite ikibazo. Registrado. ¿Qué más sientes? Rebe, bafatanya kubwira Roxane ibibazo umugore afite, buri kimwe cyose. Hano. Y acá. Hano hari kundya, hano hari kundya. Roxanne, continuamos. Yafashwe na za rubaga imana imenya atarakoze. Subscribe kuri YouTube channel yanjye, rebe. ¿Qué es eso? Inflamación del bazo. Y el hígado también parece afectado. Bishobora kuba ari umwijima wagize ikibazo. Megalia. Cindy, dame una linterna. Uy. A ver, sigue mi dedo. Kurikira runo rutoki rwanjye, rebe. Kuri baje kumuvura. Ictericia en la conjuntiva del ojo. Cindy, incorpórala. Ahí está. Abre la boca. Túmbala. Ushyire hasi. ¿Cuántas enfermedades coinciden con estos síntomas? Roxanne, ibimenyetso byose maze kuguhereza ni iki gishobora kuba gihari? Necesitamos un análisis de sangre y otro de orina. Dukeneye gukora analysis z'amaraso ndetse no kumugenzura nyine mu bijyanye Necesitamos Se ubwo nabivuga gute? Kwa kundi nyine ujya kwa muganga bakagusaba ibimenyetso, ariko bya bindi bigusaba kujya hariya hepfo ukaba ukazana nyine kugira ngo bagupime. un analizador automático. Roxanne, ¿sabes si hay alguno en el inventario del búnker? Sí, está conectado a mí. Creo que hay uno en la enfermería. Sasa Roxanne afite buri kimwe cyose bari buze kwifashisha bagenzura amaraso yiwe, ndetse banagenzura nyine ibyo ngibyo nakubwiye, bamufata amaraso yo. Rebe, ntabwo muzumva ndi kuvuga ibintu bitumvikana. Vamos, Roxanne, por favor. Baza hano gukora test y'amaraso n'intuze na urine. Muri make bazi icyongereza, ubwo nibwo mbwiye gusa. Es una máquina. No va a discutir contigo. Aunque podría. Humura, ntabwo ari buze kugutuka. Dentro de esa cabecita. Nawe sasa umukobwa ari gutukana na Roxanne, imubwira ati buretse gatoya, akayituka. 35 expresiones malsonantes o despectivas. Mira. Roxanne, dime la expresión número 2200. Roxanne, turabizi ko ushobora gutukana, ngaho tubwire nibura igitutsi cya 2200. Cómeme el coño. Hirya agatafari kawe. Biraseka. Sora aje kumwumvisha ko Roxanne nayo izi gutukana, yari ari kuyitukana nimusubiza, urebe. Vamos a ver el análisis bioquímico. Gatwereke. ¿Cuáles son los valores más altos en la paciente? Ibyo umurwayi ashobora kuba arwaye. La urea y la creatinina son las más elevadas. O sea que todo apunta a un fallo renal. Revisa Byose biri kugaragaza ko wagira ngo impyiko ze zacitse intege. el listado de enfermedades que coinciden Checkinga lisiti con estos síntomas. y'ibimenyetso byose bihura n'iyo ndwara nkubwiye, ibimenyetso 18. Vamos acotando. Bigabanya umbwire bihari. Transaminasas, Roxanne. 60 unidades litro. 16 nibyo byonyine bishobora kuba byaba bikeya. 1,7 miligramos decilitro. Umutima ushobora gukoresha urahari, mushobora gukoresha miligarama 1.5 n'ibice 7. Esto, Asia. Asiya. Gracias. Urakoze. Roxanne. Ibyo nibyo bari gupima nyine tu. Roxanne, fata note. Coloración alta en la orina. De un Urine ni umukara. tono marrón muy oscuro. ¿Cuántas enfermedades quedan añadiendo a Roxanne? Umukobwa abwira nyine Roxanne uko bimeze, rebe. ¿Cómo estás? Urumva umeze ute? O más. Hari ikindi kimenyetso waba ufite? Los días ha pasado Bamupimye relevante. iki n'iki byose nyine kugira ngo bahereze iriya mashini, bayibwire ukuntu byifashe, babwire indwara ashobora kuba afite. La ansiedad, no sé, Maze igihe mpangayitse. pase lo que pase, Icyaba cyose. Prométeme que no vas a dejar. Unsezeranye ko utari buze kureka papa wagera hakuno, rebe. Matar. Ari kunyica. Pues por eso, Ntugire ikibazo. túmbate. Cyama burara, ukuntu umuntu aba asanzwe yifitiye indwara iki n'iki, none yakubitana n'agahinda gakabije, kubera ko buriya agahinda karagenda kagafata ku mutima, umutima ugatangira gutera bidasanzwe, bikaza kurangira n'indwara zose zagutse, none byasanga atarakoze subscribe Nosotros. kuri YouTube channel yacu bita Scope Entertainment. ¿Qué es? Rebe. Aliento dulzón. Ari guhumura ukuntu. ¿Cuántas enfermedades nos quedan ahora? Una. Encefalopatía hepática. Ikintu ashobora kuba afite ni indwara yafashe ku bwonko, cyangwa se umwijima wararenze ufata no ku bwonko. Joder. Nyanda. Roxanne, Umwijima nyine iyo utameze neza, ubwo n'amaraso aragenda akagera no ku bwonko, bikaba bibi. Revisa el inventario del búnker. Checkinga ahantu hose. Una de diálisis disponible. Urebe ko ushobora kuba twabona dialysis machine. Dialysis machine, za mashini bashobora gukoresha bahanagura amaraso yawe cyangwa se No. bayungura amaraso yawe. Podríamos tratarla con algún otro. None ubwo turabikora gute? Diálisis es el único método que garantiza el éxito. Dialysis niyo mashini yonyine ishobora kuba yabafasha. Ya lo sé, pero algo podremos hacer para disminuir las. Hashobora kuba hari ikindi kintu gishobora kuba cyagabanya ibimenyetso bye. De reponer electrolitos. Ikintu cy'ingenzi ni uko mwamuhereza imiti. Pobre en proteínas animales. Cyangwa se agatangira kujya arya ibiribwa birimo za poroteyine. Pero eso no la va a curar. Ariko ibyo ntabwo bibuze kumukiriza Roxanne. ¿Algo más? ¿Algún antibiótico? Ikindi kintu wenda nka za antibiyotike. Nos podrían disminuir Antibiyotike zishobora kuba zagabanya bacteria de bacterias en el intestino. ziri muri intestine cyangwa se amarayi. Neomicina, 1 gramo. Neomethina ishobora kuba wamuhereza garama 1 Cada cuatro. buri masaha 4. Rifaximina, Rifaximina 400 miligramos. ushobora kumuhereza amagarama 400 buri masaha 8. ¿Y Y si eso. Imashini bakeneye ishobora kuba yakora akazi neza ntabwo iri hakuno. Paciente ha de ser tratada con diálisis. Pero es que no hay diálisis. Umurwayi natamera neza muraza kumujyana bamuhereza dialysis. Roxanne, centra. Ariko nayo dufite hakuno, focusinga ku bindi. Podemos tratarla con alguna otra. Ikintu cyose dushobora kuba twakora nk'indi miti. 500 mililitros. Metronidazole, niba ari ibiki byose, bamuhereze 500 En 48 milimeta. no se reducen los síntomas. Que no hay diálisis, Roxanne. Céntrate. Ibintu byo kwa muganga byari bincanze. ¿Qué más? Sí, podemos tratarla con alguna. Tekereza ku kindi kintu twakora, wenda nk'imiti. Metronidazol. Umuhereza uwo muti bita metronidazole. 500 miligramos Miligarama 500 cada 12 horas. buri masaha 12. 8 horas no se reducen los síntomas. Ibimenyetso nibiza kugera mu masaha 48 bitarakunda ngo bigabanuke, muraza kumutwara mu mujyane kumupimisha, bamufata bamukureho amara nyine, bamuyungurire amaraso. Indwara ikomeye cyane umukobwa arwaye. Asia. Asiya, papa vayo kandi ba ni ikihe kibazo mama afite? Dentro. Vuye kurya abana y'abakecuru, rebe. ¿Qué le pasa? Ararwaye, afite ikihe kibazo? Una enfermedad hepática. No es Afite ikibazo kijyanye n'umwijima. muy común, la verdad. Kandi byabaye nabi. Pues con diálisis. Dialysis niyo yonyine yamukiza, imuyungurira amaraso. Pero no hay ninguna máquina en el búnker. Kandi iyo mashini ntabwo iri hano. Kubera kitari hano? Pues porque estamos en un búnker, ¿no? Kuko hano ni ahantu dutuye, ntabwo ari kwa muganga. Pero vamos a ponerle un tratamiento con anti Ariko tugiye kugerageza antibiotique. para ver si mejora. Turebe niba yamera neza. Si no responde al tratamiento, Nadakira imiti tumuhereza, nitagira ikimara, morir en 70 araza gupfa mu masaha 72 o menos. Cyangwa se vuba aha arapfa. Déjame verla. Reka murebe. No vas a entrar, papá. Ntabwo uza, papa. No vas a entrar. Ntabwo waza. No quiere verte. Yavuze ko adashaka kukubona. Muciye inyuma, yamubabaje. Buriya ubabaje umuntu, buriya ubabaje umuntu wabimenya neza uwo muntu uramutse utabonye amahirwe yo kuzongera kumubona. Wenda ushobora kuvuga ati aragiye, agiye kubaho neza, ariko nk'umuntu urwaye ukamubabaza, warangiza ukumva ngo yahise arimba, biba bisebetse. Por favor. Perezida whisky yahise aza hano kwica icyaka ku nzoga ziruta izindi, turebe. Gracias. Urakoze cyane. Te pido perdón, Max. Babare, Max. Estaba colapsado. Byari byancanze. Justo antes me había dejado Mimi. Mimi yagize ikibazo aransiga, aje gusaba imbabazi n'uyu nguyu icyarimwe. Tal vez sea por el estrés que hay en el búnker. Wabona ari stress za hano muri banka. Seguro que pronto vais a poder hablar y solucionarlo. Humura, mu vuba aha ngaha uraza kuba umeze neza. Ararwaye. Está grave. Biri sérieux, umugore wanjye ararwaye. Necesitar una máquina de diálisis y Bigenze nabi twakenera dialysis. En este búnker no hay. Kandi banka ntayifite. Quizá nuestra ruptura fue nuestra última conversación. Gutandukana nawe, ikiganiro twagiranye gishobora kuba aricyo cya nyuma twagiranye. Ashobora no kuza gupfa. Ho! Bimeze bite? Ver morir otra mujer en mi vida. Ntabwo mbashe kuba nareba undi mugore ari gupfa mu buzima bwanjye ansiga. Umukobwa we yarapfuye, mama w'umukobwa aza gupfa, none hari n'undi mugore yashatse ugiye gupfa. Hari ikintu ngiye gukora. Kurikire filime witonze. Max agiye gukora iki? Yo, bimeze bite? Mambo vipi? Banyita Scove. Yo ho, Scove Movie Stock niyo filime ziva, bishyura 3,500 byonyine ukarya show. Kuba byifuza bitwa ba VIP, filime zikugera ako kanya. Barakwereka Asiya, hari uwaje guhamagara Asiya. Entrar conmigo en ese baño. Vayo tujyane hariya mu rwiherero. Kandi karamukunda, akira ikiganza. Bimeze biti? Barabishwe, bizaherera he? Bariya barabizabagwamo kurya. Urya amafaranga buriya y'abandi, hari akantu urya kukaruka bikanga no kukamera bikanga. Noneho harimo umusore warakaye, agiye gukora iki? Bimeze bite? Mambo vipi? DJ Dexy i Musanze, barakwereka hari uwababonye yo.